Yes, hello once again. Ni nje Pupu Ikigani Bookstore nk'ibisanzwe. Iyi ni on TTV. So I'm back. Tugiye komeza kubana ngira ngo tumaze kumenyerana abantu bamwe na bamwe. So, nago mushobora kwiyumvisha ukuntu ngiye numva merewe yo ndimo ndasoma comment zanyu kubera ko nubufasha ni by'umugisha kuba ngirirwa amahirwe yo kubona comment zanyu. Nago nyine mushobora kubyumva. Niyo mpamvu nago ndi kubibibutsa nanubwo ndi kuvuga ngo iki ariko nyine biradufasha. So ndabikunda cyane ndabibashimira dukunda ukuntu mutwita. Uyu munsi muri Bookstore wakibaza ngo tugiye gusoma ikihe gitabo tugiye kureba iki. Mfite igitabo hano cyitwa Undertow ni cyo mu mwanditsi wiswe Elizabeth Heathcote. Kubera iki igitabo cyiswe Undertow? Ngereranyije ngenekereje iri zina ry'iki gitabo mu Kinyarwanda rishatse kuvuga hasi cyangwa se munsi. Wakibaza kubera iki gitabo cyiswe gutya kubera iki umwanditsi yasemo kuri kukiha iri zina. Ntabwo ndi bujye kure cyane y'izina ry'iki gitabo. Kuko ibiri mu gitabo ntabwo bitandukanye cyane n'ibiri ku iri zina. Ahubwo uyu munsi ndagira ngo wibaze ni igiki gishobora gutuma umanuka ukajya hasi. Muri iyi minsi muri buno buzima bwa buri munsi umuntu ashobora kuba abayeho bisa nkaho ari hejuru. Waba muri mu mibereho aho ukora aho uba ibyo utekereza amafaranga yawe ibyo utunze ku ishuri aho ukorera ukaba uri hejuru bitewe n'ibyo nyine n'ibituma ujya hejuru. Ushobora kujya hejuru kubera imitungo yawe cyangwa ubwenge bwawe cyangwa ikindi kintu ariko tekereza ikintu gishobora kugushyira hasi kigatuma umanuka ukamera nk'ikintu nyine ukahita uhubuka. So wakibaza ni iki? Niyo mpamvu muri Bookstore mba mpari. Ndagira ngo utekereze. Urugero ikintu cya mbere gishobora gutuma umuntu amanuka akava ku hejuru akajya hasi cyangwa se akava ku rwego yarariho akamanuka. Urugero ku bantu bafite amafaranga, iyo ufite amafaranga ndavuga amafaranga menshi apana kwa kundi ufite ibihumbi bitanu sorry ukibaza ukuntu umuntu ashobora kuba afite amafaranga ariko adafite management. Icyo gihe ayo mafaranga yawe ashobora kuba ari kugushyira hejuru kubera ko of course urayafite kuko turabizi neza ko amafaranga arayoboye ariko ari amafaranga iyo utabashije kuyamanaginga kuyatunga amafaranga arakumanura. Ariko ushobora kuvuga ngo ubwo nafite amafaranga rero nta kintu kizamanura. No, nanone ushobora kuba udafite amafaranga ngo akumanure kubera ko utamenye kuyakoresha ariko ukaba mu buzima bwawe utazi kubana n'abantu uri wa muntu utazi kubana n'abandi muri sosiyete aho ukorera aho uba ibyo bintu byo birakumanura kuko turabizi neza ko ibintu burya n'abantu. So iyo rero abantu utazi kubana nabo neza birakumanura bikagushyira hasi waba uri umuntu wubashywe mu buyobozi mu midugudu utuyemo aho ukorera iyo utazi kubana n'abo bantu uhora nabo buri munsi icyo gihe uzamanuka. Kubera iki? Iyo utazi kubana n'abo bantu ukabasuzugura kumva kuri hejuru ntutekereze ko iyo buri gihe umuntu ari hejuru haba hari no hasi. Wa muntu uri hasi burya iyo hari umuntu uri kumanuka ahura n'abazamuka. Niyo uri kuzamuka uhura n'abamanuka bivuze iki? Bivuze ko ukwiye kumenya kubana n'abantu neza kugira ngo bitazatuma umanuka ukajya hasi kandi nyamara warirase kuri babandi bari hasi yawe. Icyo nshaka kwibandaho uyu munsi ni iki? Nshaka kwibanda ku kuntu none ushobora kumanuka kujya hasi bitewe n'uko ubayeho mu buzima bw'ikinyoma. Ubuzima bw'ikinyoma ukabaho wibeshya ukabaho mu bintu by'ibinyoma biraho utazi ibyo ari byo. Uribaza ni gute umuntu ashobora kubaho mu buzima bw'ikinyoma yibeshya? Kubeshya tuzi ko kuvuga ibintu bitari byo, kubuza ibintu bitari byo, amakuru atari yo ari fake. So ariko ndagira ngo ntange nk'urugero ukuntu umuntu ashobora kubaho yibeshya. Urabona ngo kubana b'abakobwa, umwana w'umukobwa muri kino gihe muri generation ufite imyaka guhera kuri 13, 14 kuzamura 15. Muri kino gihe umwana w'umukobwa ufite iyo myaka baricyaye noneho ku rwego rw'uko aba afite n'umukunzi avuga ngo runaka ni sheri wanjye. Urumva ibyo bintu? So icyo gihe iyo umwana ari mu rukundo noneho ikintu kiba gitangaje giteye n'ubwoba ntabwo ashobora gukundana n'undi mwana banganya imyaka ngo umurusha umwaka umwe. Uzi urwego aba ariho aba akundana n'umuntu ufite nka 20 kompiye kuzamura. None uribaza ngo uwo mwana koko aba ari mu rukundo cyangwa ahubwo aba yibeshya? Uwo mwana iyo akuze kuri iyo myaka yiwe 10
ari mu rukundo n'uwo muntu umurusha imyaka we abazi ko nyine ari mu rukundo kubera ko n'ibyiyumviro bimuriho ariko truly nagaruka bari mu rukundo ahubwo ikiba kiriho niki abarimo kwibeshya kubera ko uko umuntu agenda akura ugenda usanga ibyo ukunda bitandukanye n'ibyo ukeneye cyangwa se ibyo ukeneye bitandukanye n'ibyo ukunda kandi mu byukuri ntabwo dukeneye ibyo dukunda ahubwo dukeneye kubana n'ibyo dukeneye nyine mu buzima bwacu tumini uriya mwana aba yibeshya kuko ejo n'ejo bundi azakura nagera ejuru wa muhungu abamuruta n'urugero rwumvikana ashobora gukura akagenda abona ko umuntu agenda ahinduka akabona ko wa mwana batakiri ku rwego rumwe cyangwa se umuntu batakiri ku rwego rumwe nyamara yabayeho yibeshya kandi ya myaka ye y'ubuto igenda imupfiri yamubereye impfabusa kubera ko niyo yagombaga guteguramo uburyo agomba gukura ariko bikarangira ahubwo ariyo imutangije kumuhereza ikintu kibi cyo gukomeza kuzamuka si ibyo gusa kuko umuntu ashobora no kwibeshya kandi tuvuge niba uri mu kazi akazi ko wakora kose nemera ko icyo wakora cyose ubona salari ni ibintu by'ingenzi ni ibintu by'umugisha so tekereza mu kazi umuntu ashobora kuba akora ariko kubera ko yenda akabonye ku mpamvu runaka akagejejwemo n'inshuti n'amafaranga na ruswa no kuba ari n'umunyabwenge nabyo birashoboka ariko yagera mu kazi akaba afitanye wenda umubano na bosi kuko ibyo ngibyo ni ibintu tumaze kumenyera muri sosiyete nyarwanda yacu ntago tukibigarukaho cyane ariko ugasanga umubano agirana na bosi cyangwa se n'abandi bantu akorana nabo bamukuriye uramushuka akibeshya kuko nyine kabo bantu ari bo b'ingenzi tuvuge niba ari bosi wa Moriance kubera impamvu runaka eda baraziranye cyangwa se baranakoranye cyangwa se bafitanye n'indi mibano nawe amenya so, icyo gihe yageze mu kazi akibeshya ko kuba karimo kuba abona ayo mafaranga kuba abona opportunity kuba nyine azwi muri ako kazi akibeshya ko ari byo bintu bimugize we akibeshya ko impamvu ndi kuvuga ngo akibeshya ko nuko mu by'ukuri ntabwo ari byo bintu bikugize ubugizwe nawe akibeshya ko abayeho aho ngaho aramutse adafite abo bantu yatabaho ubuzima bwa burangiye icyo gihe barimo kwibeshya urumva ukuntu umuntu abaho mu buzima bw'ikinyoma abizi cyangwa se atabizi ariko icyo gihe ntekereza ko umuntu utekereza neza abazi neza ko arimo kwibeshya ahubwo n'ukuntu uba wibeshya kwijijishwa komeza ubuzima ariko at the end bigira ingaruka itari nziza reka tugaruke muri business niki kibaho muri business gishobora gutuma umuntu amanuka kubera kwibeshya ushobora kuba ukorera ahantu bosi wawe ubona yarakoze ibintu bikomeye kuko n'ubundi biba bikomeye iyo umuntu yaguhaye akazi ibintu akora ntabwo biba byoroshye ariko ukumva ko nyine nawe wabikora ba runaka se ntibashinze ibintu nibi si byakomeye nanjye nabikora nyamara ntiwibuke ko buriya nubwo ibyo bintu yabikoze hari ibintu yihanganiye we nk'umuntu ugeze kuri icyo kintu buri kugira umuntu afite achievement ni ibintu biba bitoroshye arastruggleinga ukirengagiza ko wowe bitazakorohera ukirengagiza ko ashobora kuba ari we n'izo mbogamizi ntabwo ubuze inzira yanyuzemo hari abantu baba barageze ku bintu runaka baritanze my dear friend barakoze barataye igihe cyabo barihirinze reka mbivuge nka gutyo so, uriya muntu iyo umubonye yarageze ku bintu ukavuga ngo biriya nanjye nabigeraho no ntago wowe uri we ntago uzi ibintu yanyuzemo afite ibintu yihanganiye yanyuze mu bintu bibi yakoze ibintu biteye isoni ntawamenya yakoze ibintu bikomeye ntabwo ushobora kwiyumvisha ukuntu yababaye ariko we mu kazi niba gukoresha ntabwo ashobora kukwereka ko nyine ngo ibintu ngo byarambabaje urumva abakire nta nubwo bakunda iyo umuntu amaze gukira nyine hari ibintu batagaragaza biba byararangiriye hariya hasi ariko weho ukavuga sha bosi biriya nanjye nabikora no kubera ko utakwereka imbogamizi yahuye nazo ntabwo mwaganiriye icyo gihe ubaho wibeshye icyo gihe ugiye gutangira icyo kintu kikubaho ni iki urahomba exactly cause watangiye ikintu utazi just kubera ko ubona ko akiboneramo amafaranga ukavuga nanjye I can do this but ntabwo wabitekereje ntabwo uzi ibibazo bibamo ibyiza bibamo niyo mpamvu rero buriya bavuga ngo iyo umuntu atazi inzira ahari kuva nta nubwo amenya ahari kujya iyo utazi ibintu uko byatangiye nawe ushobora kubisoza ibyo bintu bizagushyira hasi kubera ko wihaye gukora ibintu udafite ubushobozi
ushobora kuba ufite ubushobozi bw'amafaranga ariko mu by'ukuri ubushobozi bukenewe cyane muri ino minsi dukeneye mind big mind gutekereza ibintu byagutse iyo utekereza ukabona umuntu yageze ku bintu bikomeye kuvuga ati runaka ibyo bintu byose nababwiye ni ibintu bishobora kukumanura hasi mu gihe gito cyangwa se vuba mu buryo utazi ariko nanone ushobora kwibaza ukuntu umuntu ashobora nanone kumanuka hasi kubera ko abayeho mu buzima bw'ibinyoma atari wabyite ibyo ni ibintu nababwiraga umuntu abaho yibeshya ari we ubyikorera ariko tekereza nko kubaho ubaye mu buzima bw'ikinyoma ubayeho mu rugo ubuzima bw'iwanyu ni ikinyoma kuvuvutse kugeza unganye gutyo uko nguko ungana uri kundeba utabizi of course ntago ushobora kwirenganya nari umuntu umwe wakurenganya ariko se bigenda bite yonye mumenye ko abayeho mu buzima bw'ikinyoma nanone ushobora kubaho eka ntanga urugero rworoshye abantu bakundana abantu donc abantu bari inshuti umuhungu n'umukobwa hagatanga iyo abantu barimo teretana babwirana ibintu byiza hari ibyo bahishanya kugira ngo nimubwira bino ntago ari bunyemere arambona ukundi kandi ngomba kugaragara ukundi bakagira ibintu bahishanya umwe agahisha undi bikamira nk'aho ari ibintu by'ikinyoma icyo gihe murakundana umubano ugakomeza kubera ko iyo hatarimo ibintu biri negative nta kintu gishobora gutuma mudakomezanya at the end muranabana pe mukagera no mu rugo mukanabyara umwana umwe babiri ariko se bigenda bite ingaruka ziza nize nawe ibaze nimba ubanye n'umuntu warakundanye n'umuntu mugakundana mukagera igihe mukerekana mukagera igihe mugiye kubana mukabana mukabyara umwana wa mbere wa kabiri cyangwa se ntimunabyare bitewe n'ikimana abateganyirije bigenda bite iyo nyumumenye ko hari ikintu yaguhishe ntekereza ko nubwo yaba ari ikintu kiri muri positive side ariko yarakiguhishe mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyo ukivumbure noneho wendura arakaba ari ukikubwiye nubwo abaciye igihe ariko tekereza it's yourself who discovered that ukuntu wiyumva so ikintu kikubaho ni iki of course uricuza kukwita wumva amakosa uyishyira none n'icyo kintu kiba kibabaje abantu dukunda kwishyiraho amakosa tutanageze mu ruhare ntabwo ushobora kumva ko ako kanya ari wowe udafite ikosa uhita wishyiraho amakosa ukicuza ukanga uwo muntu ukumva ubaye ubuzima bwawe bubabaye ukumva nta kintu kimwe kigushimishije kubera ko wabayeho mu buzima bw'ikinyoma dukwiye kubaho twirinda ubuzima bw'ikinyoma mu gihe twabigizemo uruhare especially mu gihe utabigizemo uruhare ukabivumbura ni igiki wakora ese bigenda bite iyo umuntu abayeho mu buzima bw'ikinyoma atarabigizemo uruhare iyo abimenye bigenda bite nawe sigara byibaza so what can I add on is this in this life when you live in a life of lies whether you are lying or you are lied by someone can you imagine what will happen to you when you discover that you live in a lies life? What will you do? What will happen to you? What could you do to that person who lied to you? So, of course, you will feel hurt. You will get hurt. You will be broken. You will get a broken heart. You will also regret about that person. Why did you give time to that person? Things like that. So what you have to do is this. You have to avoid the lies in your life. Stop to lie. Stop lying because at the end, like what in Kinyarwanda they said in the Proverbs that agatinze kazaza namenye ruguru. To mean, whenever you keep that lies, at the end, it will go on the top. Others, they will know that lies you keep. So please, please. Whoever who is with me in this bookstore show, please avoid keeping your lies in you. Avoid living in a life of lies because at the end, you will feel pain, you will regret, you will be disappointed because what you expected to see didn't being achieved. So what you have to do is this. Please try to live the life of truth. Live the life you have to live, guys. Be serious in this life because we have to live life with the happiness. But when we live in a life of lies, of course, we will not get any happiness. So guys, I can't tag the more
I guess you really with me, you follow me. I really thank you. Please, flows of comments, like, share. We like you. This on TTV and Bookstore. Ciao. On TTV.